kurikirana amakuru mu Kinyarwanda kuri radiyo Urumuri. Amakuru ari impande enye z'isi yose, amakuru acukumbuye, amakuru yuzuye ubusesenguzi, nta handi wayasanga uretse kuri radiyo Urumuri. Nshuti mwumva radiyo Urumuri, ndabasuhuje. Ngewe Celestine Sebahire ugiye kubagezaho amakuru mu Kinyarwanda yo kuri uyu mugoroba wo kuwa mbere tariki ya 25 Werurwe umwaka wa 2019. Dore rero ingingo z'ingenzi zigize ayo makuru. Nyabihu, abantu 16 bamaze gutabwa muri yombi bakekwaho gutema inka 11 zorokotse jenoside yakorewe Abatutsi. Karongi, abantu batazwi bibye imyaka y'abaturage binjira muri Nyungwe. Kicukiro, pasiteri yatawe muri yombi ashinjwa kurwanya umupolisi. Burera, abaturage barikiza amafaranga bakoreye muri mwaka wa 2015 ariko kugeza ubu amaso akaba yareze mu kirere. Kayonza, aborozi bayobewe aho berekeza amata yabo kuko amakusanyirizo yabo yafunze. Kayonza nanone, umubitsi wa Sako ushinjwa kunyereza asaga miliyoni 9 yatawe muri yombi. Perezida Kagame yavuze ko Uganda ibuza u Rwanda kugera ku nyanja. Tanzania na Kenya birimo kureba uko byakongera imipaka yari isanzwe bihuza. Turangiriza amakuru yacu ku makuru y'imikino, aho Amavubi yasezerewe mu gikombe cya Afurika. Dore rero ayo makuru ku buryo burambuye. Nyabihu, abantu 16 bamaze gutabwa muri yombi bakekwaho gutema inka 11 zorokotse jenoside yakorewe Abatutsi. Mu ijoro ryakeye ahagana saa 3 z'ijoro, abantu batemye inka 11 Zandabarinze Kabera utuye mu karere ka Nyabihu. 9 muri zo zikaba zidashobora kuzuvurwa kubera ko bagiye bazisha imitsi y'amaguru. Abo bagizi ba nabi basanze izo nka mu ishyamba aho Ndabarinze yari yazisize ku mugoroba. Asubiye kuzirura mu gitondo kuri uyu wa mbere asanga zatemwe. Ndabarinze utuye mu mudugudu wa Gakamba, akagari ka Muringa, mu murenge wa Muringa n'ubundi, yarokoze jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka wa 1994. Gusa ntibiramenyekana niba ibyabaye kuri izo nka bifitanye isano n'ingengabitekerezo ya jenoside. Kugeza uyu nkuru dukesha Umuseke biravuga ko abantu 16 bakurikiranweho gutema izo nka bamaze gutabwa muri yombi. Icyakora nta mpamvu iramenyekana yaba yateye abantu gutema izo nka. Twakwibutsa kandi ko mu myaka ishize mu bihe byegereza cyangwa byo kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi hagiye haba ibikorwa byo gutema inka z'abarokotse, hamwe na hamwe bagasanga bifitanye isano n'ingengabitekerezo ya jenoside. Ubuyobozi bw'ibanze, polisi n'ingabo bagiye gukoresha inama abaturage b'aka karere kugira ngo baganire kuri iki kibazo. Naho abo 16 bakekaho kugira uruhare mu gutema izo nka bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Jomba. Karongi, abantu batazwi bibye imyaka y'abaturage binjira muri Nyungwe. Abantu bataramenyekana mu mpera z'icyumweru gishize bigabije imirima y'abaturage mu mudugudu wa Uwibumba, akagari ka Kinyonzwe mu murenge wa Mututu. Basarura imirima y'abaturage y'ibigori n'ibirayi barangije binjira mu ishyamba rya Nyungwe, ari naho bivuga ko bari baturutse. Abaturage bavuga ko mu ijoro baje no kumva urusaku rw'amasasu. Umwe mu bayobozi ku rwego rw'ibanze utifuje gutangazwa amazina yabwiye Umuseke dukesha aya makuru ko aba bantu bibye iyo myaka y'abaturage ngo mu gicuku cyo kuwa 5 w'icyumweru gishize, nyuma bakaza kumva amasasu avugira muri Nyungwe ahegereye aka kagari. Nyuma y'ibikorwa, abayobozi b'inzego z'ingabo, polisi, umuyobozi w'umurenge ndetse n'umuyobozi w'akarere bageze muri aka gace baganiriza abaturage bagerageza no kubahumuriza. Kugeza ubu abayobozi ntibaratangaza abari inyuma y'iki gikorwa cyo kwiba imyaka y'abaturage. Kicukiro,
Pastori yatawe muri yombi ashinjwa kurwanya umupolisi. Umuyobozi w'itorero Amazing Grace yatawe muri yombi akurikiranwa gushaka gufata mu mashati umupolisi. Umuyobozi w'itorero Amazing Grace yatawe muri yombi akurikiranwa gushaka gufata mu mashati umupolisi ubwo itsinda rishinzwe kugenzura insengero ryari rigiye kumaza wamuhaye uburenganzira bwo guteranyiriza abakristo mu rusengero rutujuje ibisabwa. Bamwe batuye mu murenge wa Kanombe batanze amakuru ko zimwe mu nsengero zari zarafunzwe kubera kutuzuza ibisabwa zongeye gufungura, urusaku rwazo rukaba ngo rwarabuzaga amahwemo. Ejo rero ku cyumweru tariki 24 Werurwe nibwo itsinda rishinzwe kugenzura insengero ririmo n'abashinzwe umutekano ryagiye kwikorera ubugenzuzi risanga itorero ryitwa Amazing Grace rikorera mu Rubirizi ryarongeye gufungura. Umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Marie Goreti Umutesi yabwiye igihe dukesha iyi nkuru ko umuyobozi w'itorero witwa Rwayitare Patrick yarwanye inzego zishinzwe umutekano. Yagize ati bamubajije wamuhaye uburenganzira bwo gufungura aho gusubiza ahita afata mu mashati umupolisi. Nuvuga ko yarwanye inzego zishinzwe umutekano, bityo rero yahise atabwa muri yombi bafungiye kuri station ya polisi ya Kanombe. Twibutse gusa ko mu mpera z'ukwezi kwa Gashyantare mu mwaka wa 2018 ari bwo ubuyobozi bwafashe icyemezo cyo gufunga insengero zitujuje ibisabwa kwikubitira mu mujyi wa Kigali hahise hafungwa izigera kuri 714. Burera abaturage barigize amafaranga bakore muri 2015 ariko kugeza ubu amaso akabaheze mu kirere. Abaturage barenga 30 b'umurenge wa Rwerere mu karere ka Burera aho mu ntara y'Amajyaruguru baratakamba basaba kurenganurwa bakishyurwa amafaranga bakoreye ubwo bubaka ibyumba by'amashuri ya Cyapa mu mwaka wa 2015. Abaturage bavuga ko ikibazo cyabo bagejeje ku nzego zinyuranye ariko amaso akabaheze mu kirere. Kikaba ari nacyo gituma batumva impamvu ikibazo kimaze imyaka 4 yose kitarakemurwa. Ni inkuru ya Radio Rwanda mu ijwi rya Mbarushimana Pio. Twakoze amashuri ya 9 bahindura igitifu haravate ikibazo cyagenda gikurikiranye na nizo sha n'impapuro barazifite. Abaturage b'Irwerere baragaragaza ko bamaze igihe bizezwa kwishyurwa ariko amaso agahera mu kirere. Abadepite jabone baraje igitifu haravate ikibazo ngenda kizi ndagikurikiranye nyuma y'ameza ngahe abiri ubutama ameza abiri ari gushira. Banje kuduhemba biba ngombwa ko tukibaza mu nama baduha igihe turategereza. Cya gihe kirashira baduha imyaka 5 irashira ejo bundi abadepite baje nuko executive aravuga ati nyuma y'amezi 2 ngo ni yazatwishyura nabwo ayo mezi 2 twarategereje twaraheze. Ubukene butumereye nabi kandi umuntu aja guca inshuro avuga ati wenda ndayakoze iki yanyambe. Ubwo kubuyobozi bugenda burahinduka niko ujeho yavuga ati ngiye kugikurikirana. Iyo tukibajije ni nko kuntu tugitanze igitekerezo babonetse n'umuyobozi ashobora kuba ati turi kugikurikirana muri uburyo mu bagatanga amezi runaka ameza gatambuka amafaranga yishyuzwa asaga 600. Abaturage bavuga ko bateranwe n'inzego z'ibanze bityo bakifuza ko ikibazo cyabo cyumvikanira kure kugira ngo barenganurwe. Turasaba nyine namwe kutuvuganira tutabinyujije kuri aba bayobozi barkwegeye kubera ko bo badutereranye nuko amafaranga yaca akatugera. Natwe abaturage cyo dusaba ubuyobozi nuko bagikurikirana bakaba batwishyura kuko twarakoze. Mu zinduka za Rwanda bagiriye umurenge wa Rwerere mu kwezi kwa mbere aba baturage bagejeje iki kibazo maze ubuyobozi bw'umurenge buvuga ko bitarenze ukwezi kwa kabiri aba baturage bazaba bamaze kwishyurwa. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'uyu murenge Bwanizeyimana Jean Claude yadushyuriye ko amafaranga yo kwishyura abaturage atashyizwe mu ngengo y'imari y'uyu mwaka. Twamubajije impamvu batanze igihe ntarengwa cyo kwishyura abaturage kandi amafaranga y'iki gikorwa adateganyijwe abisubiza muri aya magambo. Niko twari twabibijeje ariko turimo turacyakurikirana kubera bitari biteganijwe mu ngengo y'imari bisaba ko abo mafaranga ashakishwa ahandi. Ntarirarenga nibaye bategereje uyu mwaka nurangira batagize batabonye amafaranga yabo aho twaba twababesha ariko ayo mezi twabahaye ndakeka twe tugendeye ku ngengo y'imari. Ingengo y'imari ubusanzwe irangira mu kwezi kwa 6. Ubwo ukwezi kwa 6 kuzajya kurangira amafaranga yabo
bari kuyahabwa. Ni kenshi abaturage bumvikana bavuga ko babeshwa n'abayobozi bakizezwa gukemurirwa ibibazo mu gihe runaka, ariko imyaka igashira igataha nta gikozwe. Hibazwa impamvu abayobozi batishyurana n'abaturage ngo babwire imbogamizi ziri mu gukemura ibibazo byabo n'igihe bizatwara ngo bikemuke. Ni isomo bigaragara kuri Terumvikana neza, hakaba hakenewe isesengura ryimbitse ku bisubizo bamwe mu bayobozi baha abaturage, niyo koko bari ukuri cyangwa se ari ukubikura mu maso. Niba se ariyo gahunda yo kubesha y'abayobozi byaratubesha. Naratubesha. Mbashimara Pio, Radio Rwanda, i Burera. Kayonza, aborozi bayobeweho berekeza amata yabo kuko amakusanyirizo yabo yafunze. Mu karere ka Kayonza mu burasirazuba bw'u Rwanda hari amakusanyirizo abiri yafunze kubera imirimo yo kuyasana, ariko bitewe n'uko ayo makusanyirizo ayo yakiraga amata menshi ugereranyije n'andi makusanyirizo yo muri ako karere, uko kuyafunga byatumye aborozi bahazanaga amata yabo bagira ikibazo cyo kubura aho bayerekeza. Uretse kandi kubura aho bagurishiriza amata yabo, hari n'abaturage batumva impamvu badahabwa igiciro kimwe kuri bose nk'uko leta yamaze kugishyiraho, ahubwo ugasanga bamwe bahabwa amafaranga 150, 170 cyangwa se 200, mu gihe abandi bahabwa 220. Ni inkuru ya Radio Rwanda. Aya makusanyirizo ari mu gusanwa nayo muri Murundi, ni ikusanyirizo rimwe ryo muri Murundi ndetse n'irindi ryo mu murenge wa Mwiri Ikageyo. Ahantu rero ni hamwe haba amafamu, inzuri, ku buryo hari aborozi benshi, habarwa aborozi benshi, bakaba banagira n'umukamo utubutse, ariko nyine muri iyi minsi barimo gusana aya makusanyirizo kugira ngo bayongerere ubushobozi ndetse abe yanagira n'amata yujuje koko ubuziranenge. Ubwo rero ibyo byatumye aya mata aborozi mu by'ukuri bamwe bashakisha hirya no hino aho bagemura amata yabo, ku buryo ubu ngubu tuvugana mpagaze ku ikusanyirizo ry'amata rya Mukarange, ku buryo aha ku ikusanyirizo hari bamwe mu borozi bakazana amata, nubwo uko baba babyifuza bose ngo atari ko amata bayakira. Turi kumwe na perezida wa koperative y'ikusanyirizo rya Mukarange, aratubwira muri make abo bakirira amata bangana iki, baturukiye za Buhabwa. Wenda natangire utangire utubwira ubundi mufite ubushobozi bwo kwakira amata angana iki. Ese uyu munsi ndabona abaturage bari hano, harimo abazana amata n'aborozi barimo kubuganiza amata bayavana mu bicuba bashyira mu bicuba byabugenewe by'iri kusanyirizo, aho babanza no kuyapima. Mu by'ukuri ubundi nko ku munsi ubu mwakira amata angana iki? Ni Bwana Mukata Joseph. Urakoze. Twebwe dufite ubushobozi bwo kwakira litiro 1500 ku munsi, ariko ubu ngubu turimo kwakira litiro 1200 biva mu mukamo w'aborozi bo mu murenge wa Mukarange. Rero bitewe n'ikibazo kiri buhabwa na murenge wa Murundi muri gahunda yo kubasanira, twuguranye n'ubuyobozi bwawo babemereye yuko harimo aborozi bakeya twakwakirira amata yabo kugira ngo babone aho bayashyira mu gihe bategereje yuko ibikorwa byo gusana ikusanyirizo birangira. Uyu munsi dufite aborozi bagera mu 10, uburyo turimo kwakira litiro zabo ziri hagati ya 500 na 200 ku munsi. Hanyuma twavuga nyine ko ariho bagira umukamo mwinshi, kuki mubakirira 500 gusa, nubwo biragaragara ko ari nka 1/2 cy'andi mata musanzwe mwakira? Impamvu tubakirira ayo ngayo ni kuri gahunda y'isoko dufite. Ntabwo twabakirira menshi nubwo baba babishaka, kuko twakiriye menshi tutabasha kubona aho tuyagurisha yose, ariko ayo ngayo twakira nayo dufite ubushobozi bwo kuba twabasha kugurisha bitewe n'amasoko dufite ku baguzi bacu. Ubundi murimo kubaha amafaranga angahe? Turimo kubaha amafaranga 200 kuri litiro. Hari aborozi bandi bahatwawe tuganira, bo bambwiraga yuko mubaha 220. Kuko ababuhabwa baturukiye hirya kure muri parike mubaha 200, aba hano mukabaha 220. Impamvu nuko ari ibintu twaganiriyeho nabo, kandi bigaterwa n'isoko aho tugurisha. Tubahaye amafaranga arenze ayo ngayo kimwe n'aya ngaya dutangiraho, ugasanga tutabasha kuba twabasha gucuruza uko bikwiriye. Niyo mpamvu dukora gutyo, ariko byose bikaba byaraturutse mu biganiro twagiranye nabo, kandi dushingiye n'uburyo nabo
yabyakiriye. aborozi ba Buhabwa iyo mu ishyamba bo bafite ikibazo cy'umwihariko ntabwo byumvikana ko ari bo baturuka kure ariko bakaba ari bo bahabwa amafaranga make. Gusa nababwira cyo perezida yaravuze ku kibazo cy'isoko ko hano muri Kayonza amata ni ikibazo kubona isoko. Nk'ubu nubwo leta yo isaba ko leta bikagombye kujya munsi y'amafaranga 200 ariko turi kumwe na veterineri w'akarere ka Kayonza ubu muri iyi minsi niwe uri gukora akazi k'ubuveterineri muri Kayonza ku karere ariko ubundi asanzwe ari veterineri w'umurenge wa Mukarange nuko arimo n'uw'agateganyo ubu ngubu ku karere byombi arimo kubikora ariko natwe n'amakuru kuri iki ngiki cy'aborozi aho amakusanyirizo yabo yafunze kubera iki duhereye kuri iki kuko aribo bari guhabwa amafaranga make ugereranyije n'uko baba bakoze n'ibirometero bayazana aha mu abantu bamwe. Nk'uko perezida wa koperative yarabivuze ikibazo ni uko iyo koperative ifite isoko ry'amata hari igiciro runaka koperative icuruzaho bivuze ko rero iramutse igiye kukijya hejuru itabona abakiriya. Urugero nimba litiro hano kuri dayari bayigurisha amafaranga 240 noneho hakaba hari ahandi bashobora kuba bayagurisha ku mafaranga makeya. Bishatse kuvuga ko umuntu uyakuye Buhabwa niyo twavugagaho cyane akaza hano bakamuha amafaranga 200. Ikibazo kiba kirimo nta kindi nuko hari noza ari uburyo amafaranga babahaga iwabo ubundi na amafaranga 170. Bivuze ko rero umworozi wa Buhabwa ayazanye hano bakamuha amafaranga 200 nta gihombo bafite kuri we. Ariko ko bavuga leta yarashyize hanze ibice bikavuga ngo ntagire ujya munsi ya 200 kuko aba Buhabwa bahabwaga n'ubundi 170 ndetse n'abandi ngo numvaga ngo bahabwa 150 ahangaha mu bisobanuro bamuti. Ahangaha nkeka ko ikintu kibitera ni urugendo abantu bajya gufata y'amata baba bakoze ni ahantu kure ku buryo uramutse ubahaye amafaranga 200 mu by'ukuri kampani wenda iyagura ishobora kuba igaragara ko yahomba. Ariko noneho ubundi ntabwo twabonye kujya mu giciro ntabwo twabonye kujya munsi y'igiciro leta yashyizeho. Ariko ugereranyije nanone nk'ubu dushobora Inyange ariyo itwara amata menshi y'inahangaha kuri litiro imwe itanga amafaranga 240 cyangwa se 250. Byumvikane ko umuntu ukuye amata Buhabwa biragoye cyane ko bamuha amafaranga 200 mu gihe umuntu uyagura wa wundi wa nyuma atanga amafaranga 240. Ni iki aho muteganya kugira ngo koko aborozi baba bavuga ngo nta soko tubona uhereye nabo bahirya kure? Ni iki muteganya ku buryo umukamo koko bawubyaza umusaruro wundi ku buryo ugira icyo wamarira? Ikintu kirimo gukorwa muri iyi minsi wenda cyanatumye n'izo koperative ari Buhabwa ari na Mwiri bafungaho nuko dufite gahunda yo kubasanira amakusanyirizo. Byagiye bigaragara mbere yuko amakoperative ahomba ariko cyane cyane bigaterwa nuko batabaga bafite ingufu z'amashanyarazi bakoresha bityo ugasanga moteri itanga umuriro wo gukondesha amata irabatwara nk'ibihumbi 20-15 ku munsi. Wareba rero n'inyungu babonye amata bakiriwe uwo munsi ugasanga rimwe na rimwe nta nubwo anagezeho. Ubu rero hariho gahunda ubu turimo gushaka gusana cyangwa se byanatangiye Buhabwa hari gahunda yo gushyiraho umuriro wa tirifazi uzajya ukoreshwa n'icyuma gikonjesha amata na Ndego, bityo izo koperative twizeye ku minsi iri imbere zaba zikora neza zishobora kwakira umukamo wose abaturage bazaba bazanye. Nyuma y'izo ebyiri hariho n'iya Mwiri nayo iri mu gusanwa nayo twizera ko mu mwaka utaha nayo izabona ubwo bushobozi bwo kuba babona umuriro w'amashanyarazi ufatika ku buryo wahagurutse ibyuma bikonjesha amata. Kuyakira ni kimwe ariko si isoko. Isoko uko bigenda isoko ntabwo aka kanya twavuga yuko ryabuze kuko
ahubwo twavuga yuko n'umusaruro ukiri mukeya ntabwo twavuga ko isoko ryabuze kuko wenda turebye nk'inyange kapasiti bishaka ntabwo tuyigezaho ntabwo rero twumva ko rero mu gihe izo MCC zaba zisanwe hakaba izo MCC nizimara gusanwa umusaruro abaturage bazajya bazana ntabwo uzajya ubura isoko ikindi navuga nuko wenda kuri MCC ya Mukarange ubu hari gahunda y'uko bagura icyuma giteka amata bakajya bacuruza amata yongerewe agaciro ho gakeya ugereranyije n'ukuntu bajyaga bayatanga. Hari akantu wenda umuntu ashobora gusobanuza kugira ngo byumvikane neza. Uwitwa Mukasa aho ku ikusanyirizo rya Mukange yavuze ko bakira litiro zigera mu 2500 badashobora kurenza ngo kubera ko batabona isoko, ariko veterinary yavuze ko ababagurira uwo mukama w'amata bo ahubwo batawubona uhagije. Aho ngaho ko bitumvikana neza, bamwe bavuga ko batabona isoko, abandi bavuga ngo umukamo ni muke. Ubwo byifashe biti niba ashaka kudusobanurira? Ikijyanye no bihuza uburyo mwe muravuga ko umukamo udahagije, ariko noneho nka perezida wa koperative hano yabivuze ko ahubwo umukamo n'uhari atawubonera isoko. Ibi binagaragazwa n'uko nanone hari aborozi benshi bandi twagiye tunaganira bo biyaranja bakajya gushakisha aho bagurisha amata yabo mu maresitora n'ahandi, cyane ko hari igihe ngo banajyaga banatinda kwishyurwa. Icyo navuga ntabwo nakwemeza neza ko isoko ryabuze, ahubwo igiciro navuga Inyange iba itanga icyo kiba ari gitoya ugereranyije n'iki n'ahantu n'ayo amakusanyirizo menshi aba yifuza. Ibyo rero ntabwo twavuga yuko umukamo waba warabuze ahantu ujya, ahubwo akenshi na kenshi biterwa n'igiciro cy'umuntu ugura amata bwa nyuma, ari nacyo kigenda kikafegeta igiciro umworozi aha. Kayonza, umubitsi wa Sako ushinjwa kunyereza asaga miliyoni 9 yatawe muri yombi. Tukiri mu karere ka Kayonza kandi amakuru dukesha igihe aravuga ko urwego rw'igihugu rushinzwe umugenzacyaha RIB rwataye muri yombi umubitsi wa Sako abanza umugayo yo mu murenge wa Nyamirama ushinzwa kunyereza miliyoni zisaga 9. Igenzura ryari rimaze iminsi rikorwa muri Sako abanza umugayo byagaragaje ko hanyerezwa amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 9,800. Umubitsi w'Isako niwe ukekwaho kuba hari aho yagiye ahimba imibare mu bitabo yakoreshaga akanyereza aya mafaranga mu bihe bitandukanye hagati y'umwaka wa 2018 na 2019. Igenzura rigitangira umubitsi yahise atorokera mu mujyi wa Kigali, ntiyongeye kuboneka ku kazi guhera ku tariki 19 Werurwe umwaka wa 2019. Ku 24 Werurwe RIB yamufatiye i Kigali mu Gishushu ahita ajyanwe Kayonza aho yakoreye icyaha. Imibare yatangajwe na Banki Nkuru y'Igihugu muri Gicurasi umwaka wa 2018 yagaragaje ko koperative umurenge Sako zo mu ntara y'Iburasirazuba zose hamwe zimaze kwibwa miliyoni 556 zirimo igice kinini cyagiye kinyerezwa n'abari abayobozi bazo. Hakaba hari hamaze kubaruzwa miliyoni 56 gusa. Perezida Kagame yavuze ko Uganda ibuza u Rwanda kugera ku nyanja. Kuri uyu wa mbere mu nama nyafurika y'abayobozi b'ibigo Africa CEO Forum ibera mu Rwanda uyu munsi kuwa mbere nyine n'ejo kuwa kabiri, Perezida Kagame yavuze ko ubuhahirane muri Afurika budashobora kugerwaho hatabayeho ubushake bwa politiki. Perezida Paul Kagame yabwiye abanje muri iyo nama kandi ko politiki ariyo yihishe inyuma y'ibibazo by'umwuka mubi hagati y'u Rwanda na Uganda. Hashize imyaka 2 ibihugu byombi birebana y'ingwe, guverinoma y'u Rwanda ivuga ko abanyarwanda basaga 900 bafunzwe bagatotezwa, abandi bakarekurwa muri Uganda binyuranyije n'amategeko. U Rwanda kandi rushinja icyo gihugu kuba indiri y'abashaka kuruhungabanyiriza umutekano barimo imitwe nka RNC, FDLR n'iyindi. Uganda ariko nayo ivuga ko abanyarwanda ifata ari abaza kuyineka bagamije guhungabanya umutekano wayo. Uyu mwuka mubi watumye ubucuruzi bigenda nabi kuko u Rwanda rwasabye abaturage barwo kudasubira mu Uganda. Mu kiganiro yagiranye na bagenzi be barimo perezida wa Ethiopia Sahle-Work Zewde n'abandi, Kagame yavuze ko ibibazo by'u Rwanda na Uganda byagize ingaruka zikomeye ku rujya n'uruza rw'abantu n'ibintu. Yagize ati
ikibazo nuko twese tudakora ku nyanja ariko twe kubera iyo nzira twahuye n'ibibazo kabiri twabaje gukora ku nyanja inshuro ebyiri kuko Uganda nayo itubuza kugera ku nyanja yavuze rero ko umwuka mubi wagize ingaruka ku bushoramari kuko hari ibicuruzwa byavaga mu Rwanda birimo amabuye y'agaciro n'amata byahejejwe muri Uganda ntibigere iyo bijya yagize ati hari kontineri z'amabuye y'agaciro zavaga mu Rwanda zijya Mombasa zahejejwe muri Uganda amezi 3 yakomeje agira ati hari abantu bo muri Kenya bari bavanye amata mu Rwanda nabo kontineri zabo zifatirwa muri Uganda kugeza ubwo ibihumbi bya litiro z'amata bipfiriye ubusa Uganda ivuga ko u Rwanda hariho rwafunze imipaka urujya n'uruza rw'abantu rugahagarara ariko Perezida Kagame yabihakanye yavuze ahubwo ko u Rwanda rwagerageje kwifashisha inshuti mu bihugu byombi byumvikane ariko kugeza ubu ikaba ntacyo byatanze Perezida wa Ethiopia Sahle Work Zewde yavuze ko kwihuza kw'ibihugu kutashoboka igihe gitsembaraye ku mipaka yashyizweho n'abakoloni yatanze urugero rw'intambara igihugu cye cyahuzemo na Eritrea byanatumye imipaka ifungwa imyaka isaga 20. Perezida Zewde yavuze ko baje gusanga ntaho bibaganisha bagahitamo kumvikana imipaka igafungurwa kandi ahamya ko ibyo ari by'ubu byatangiye gutanga umusaruro ati yuzanye ibibazo by'imipaka uba wikumira ntidukwiye kuryama ku mipaka twahoze mu bihe bikomeye by'umutekano muke ariko turimo kubivamo twabonye ko tugomba kunyura iyo nzira kugira ngo n'ibibazo by'umutekano n'amahoro bikemuke twibutse gusa ko muri Uganda hanyuraga hafi ya 30% by'ibicuruzwa byinjira mu Rwanda dore ko ariyo nzira ya hafi ituruka ku cyambu cya Mombasa Tanzania na Kenya birimo kureba uko byakongera imipaka yari isanzwe bihuza mu gihe tuvuga ifunga ry'umupaka no gukumira urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu hagati y'u Rwanda na Uganda Tanzania na Kenya byo birimo kwiga ukuntu byashyiraho indi mipaka byibuze ibiri ibihuza ikaza yiyongera ko yari isanzweho impamvu nuko abaturage b'ibyo bihugu byombi bifuje ko imipaka yaho binjirira naho basohokera yakongerwa kuko usanga ubu imipaka banyuragaho igenda iba mike kandi mito bigatuma haba mu byigano mwinshi ibyo nibyo byatumye basaba abayobozi b'ibihugu byombi ko bashyiraho ahandi hantu habahuza hagashyirwa indi mipaka ibiri cyane cyane mu gace ka Kopanga n'ahitwa Nyamitiro guverineri wo muri ako gace yavuze ko abaturage bo mu duce twa Kopanga na Nyamitiro bakora ingendo ndende kugira ngo bagere ahari umupaka wahitwa Sebania Silali akaba ariyo mpamvu barimo gukora inyigo y'ukuntu bashyiraho indi mipaka byibuze ibiri kugira ngo ize yunganira yari isanzweho bityo ibyo bihugu bishobore kurushaho kugirana urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu Amavubi yasezerewe mu gikombe cya Afurika dusoreza amakuru yacu ku makuru y'imikino aho Amavubi yagarutse mu Rwanda kuri uyu wa mbere akubutse muri Cote d'Ivoire aho yatsindiwe n'ikipe y'igihugu yitwa Inzovu u Rwanda cyo gihugu cyonyine mu karere uherereyemo kitashoboye kugera mu cyiciro gikomeza aho ibihugu 24 bizahatanira igikombe cya Afurika kizabera mu Misiri guhera ku tariki ya 21 Kamena uyu mwaka kuko Uburundi, Uganda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Tanzania na Kenya byo byamaze kubona itike ibyerekeza mu Misiri. Uretse ariko no kuba rutarashoboye gutera iyo ntambwe byanagaragaye ko u Rwanda ruri mu makipe 5 yitwaye nabi kuja yandi kuko rutigeze rutsinda n'umukino n'umwe rwavamwemo rufite amanota 2 gusa rwakwe mu mikino 2 rwanganyije indi sigaye yose rukaba rwarayitsinzwe. Tudero mu radio Urumuri ahandi hari amakuru yacu y'uyu munsi mukomeze munyurwa na gahunda zacu zora ubutaha baramukeho nimuhora n'Imana. Iyi mwumva ni radio Urumuri radio ya societe civile kugira ku murongo wa internet